Ndabasuhuje nanone, nitwa Profesa Muhigi. Aha turi mu karere ka Bugesera, umurenge ni Mayange, akagari ni Gakamba, umudugudu ni Kamugenzi. Iyi nzu mubona hano imbere idakoze, irasakaye ariko nta nubwo ikinze, nta nubwo ipavomye, ariko ni inzu nini ifite ibyumba bine na salo. Iri mu kibanza cyangwa se mu butaka bufite ubuso 1420 kuri 70, ubuso 1400. Aha ngaha ni mu buhinzi, zoning system hano ni mu buhinzi, niyo mpamvu aha hantu haba hagura amafaranga makeya. Ni miliyoni 4.5, ubuso 1400, harimo n'iyi nzu ugahita uhegukana. Ubuso rero uhereye hariya mu nguni, hari imiyenzi iri mu nguni, ukagera hariya hepfo kuri kiriya giti ntungaho urutoki hariya mu nguni, ni 20, ugatambika ugakomeza ukagenda ukagera muri ya nguni ya hariya inyuma ya cya giti cy'umwembe, ni metero 70 kuri 20. Ubu buso rero bungana n'1400 metero kare, harimo ndetse n'iyi nzu ifite ibyumba bine na salo, yewe na salle à manger na douche, nubwo idakoze ni miliyoni 4.5 ugahita uhegukana. Aha ni ahantu heza rero, nubwo ari mu buhinzi ariko ni hanini, kandi nanone amakuru mashya meza hari ni uko mu mwaka utaha ubwo bazaba bahindura master plan, aha naho hazashyirwa mu miturire. Mu gihe rero hano hantu haguze kuri miliyoni 4.5, hanyuma hagahita hashyirwa mu miturire, ni ukuba wungutse cyane. Ahantu hangana gutya ushobora guhita ukatamo ibibanza bitatu. Ibibanza bitatu, ikibanza cy'aha ngaha ubu ngubu kiba kiri kugura miliyoni 4, mu mwaka utaha kujya mu miturire kizaba kigura miliyoni zitari munsi y'eshanu cyangwa esheshatu. Urumva ko aho ngaho rwose wahita ukuramo miliyoni zitari munsi ya 15, ndetse harimo n'inzu, ntabwo waba uhombye rwose. Hanyuma rero inzu ni iyi ngiyi, nubwo idakoze ariko ni inzu nini wahita ukora ubundi ukayijyamo. Aha ni muri salo, hariya ni mu cyumba, hariya ni mu bindi byumba bindi. Inzu ni iyi ngiyi iri muri buno butaka bufite ubuso 1400. Iyi nzu rero uyiguze kuri miliyoni 4.5 ntabwo waba uhombye rwose. Ni aha ngaha hazitiye n'imiyenzi, ugakomeza kuri cya giti ugatambika hirya iriya, ugakomeza n'iyi nzu irimo. Ubuso ni 1400 metero kare, amafaranga ni miliyoni 4.5, aho iherereye mu murenge wa Mayange mu karere ka Bugesera, zoning system yaho ni mu buhinzi, niyo mpamvu iri kugura amafaranga makeya gutyo. Murakoze cyane kudutega amatwi no kutwumva, nitwa Profesa Muhigi, gahunda nk'iyi ngiyi nakagaruka, cawu cawu, Imana ibahe umugisha.